induru ya manirare mawe agira n'ikinyabufura disi ngiye kuguhata kea ubundi nawe zivunjemo amafaranga naje kumenya cyatumye cyagukesheje narakimenye amanyuwa Ego sha sa nzare kuzongera kuducika. Umubyeyi nakomezesha ugira karenge bose uwanga wamenye gutera erega wamfura we burya hari uwawe ntabwo wahayoberwa uvuze ngo hari uwawe ntabwo wahayoberwa wamfura we nase muzereka ngo baza kaza kamatiko ndakubwiye ko mu bari ngiye mfu nusubize ute ko nabandi bakuru banye uburabishe karabaye kandi use kandi nishe ndi nase reka ngo bese iyo uvuze ngo wamfura we fite bakuru banje ako umugirwa n'iki ko mu rugo umuntu ari we mfu ariko amatiko yawe ntagajya ashira ariko nubundi babivuze ukuri buryo akabacwe ni koga niyo koze nigashira umunuko yewe niyo gashize umunuko ugatereka mata babivuze ukuri rwose ariko muze aka kanyu murundo urakize ujuje kunuka umugambi wazanye no kunuka ugira ibivuye ivugira ibyo ushaka nagira nte karibu cyuzo ni gukosha kabiri karibu rero ese muze we kutaje we barakwakira aho ngaho ariko muze wabaye twajya ngwengegwe warabutaye ivugi nagira nte Nari mumeze mute sahubwo mu rugo turaho turakomeye turaho n'amahoro maze tumeze neza nta kibazo aguse umukwe wanjye kabuto ko ari bunzanye ari hehe umukwe wawe yagiye mu kazi ariko mu kanya gatarabagarutse arabura igihe gito cyane ntagakinye noneho igihe ataraza reka tube twiganirira nta kibazo ahubwo se twakiriza iki ako nabyibutse nakibitsa gukunda kanakozanye saza wawe akora muri ministeri y'ubuzima eh sultani se cyane rwose nibyo none se kona huye nawe aba mbona nabunye meze nk'imbwa rwibi timbwa ibikabutura ikipira ibikweto arutwa nange turutse mu cyaro ariko ibyo ntabwo nabitinda ko duherutse kuvugana ambwira ko muri ministeri ngo barimo barashaka kumwiguza none hafite no gutegura ubuko urumva rero buriya mu mutwe bwarayaze neza tegura iki tegura ubuko nabyo yaruze se afite ubuko se sultani wawe afite fiance w'ikizungereza mbese arahari pe rero uwo ngubwo ni ibyanyu by'ikigali nyine uriya rega umusore wawe ashaka kuzagutungura kagukorera ka surprise nubizi ko musore wahorana udushya yari afite agafuka aho gafukura kaza agafuka kamwe ko mu cyaro karanga ngegera
niko wacu bakita umuntu ukora muri ministeri ko kadogo kado yes mam Jean I am a Russian. Amabuja ntago ari amukobwa rwose ntaho bihuriye. Ba ntaho bihuriye sikwe n'ukundi. Nyine ni uko uyu munsi numva ntari muri mode yo gukora akazi. Cyangwa ni uko muteri. Muteri se? Nyine mabuja uramanza ntipinda ryapinda wanyemereye. Mbese ikibazo ni amafaranga? Eh. Ahubwo se kato urabyumva ufite iyo mustudio mu cyumba turi kuganirira. Mabuja noneho ngomba noneho twagenda nta kibazo noneho. Nkunda kunyumva vuba twigenda. Ako mabuja buriya rugaja nyasanga ni mu kazi. Biri kungora kumufasha kubona amafaranga biri kugorana se kumwegera nawe nakuri umwana noneho urebe yuko wakoza biri ubufasha ku buryo murumuna wawe rwose yakwiga neza biri kungora ibyo biroroshye kabuto wanjye rwose ntabwo yabyanga gusa nanjye nabibonaga nk'imbogamizi kuko najyaga mvugana na murumuna wanjye rimwe na rimwe yamucanze kandi yenda nanjye nayo mfite bigoranye nka yamuhawe rwihishwa n'umugabo atabizi ahubwo ndumva icyaba cyiza uko twamufata tukamuzana kuko n'ubundi yiga muri Kigali rwose ndakwizeye nawe nyine ako birangoye rwose kabuto ndamuzi neza ntabwo yabyanga seri wahageze kari twari twagutegereje urahoraho mukoraho kamera cyane mukomere mu mahoro yego yego muramoto cyane cyane mukomere ni karibu murakoze ya ni karibu rero mubyeyi mwiza ni karibu rwose wacu ndabona na madamu yabakiriye bo muranyihanganira natinze ho gatoya kubera akazi mu masaha nari nabahaye bo mwe mwambwiye ko rero munshaka bo nanjye niteguye kumva icyo mwadushakiraga ababyeyi beza rero ntatinze ubwishyu nagushakira njye gusaba imbabazi naragukoshereje nakoze amakosa urabona umukobwa wanjye umucaranye gacu hari umusore wampaye amafaranga 500,000 rwose pe nemera yuko nzamushye ariko nawe ushije ndamukomera nuko mpamvu rero nakubwiye ko gushaka ndashaka rwose pe kubibabwira kandi nkaba nshaka gusaba imbabazi nakosheje ntabwo none se mubyeyi uwo kabosi yaguhaye amafaranga angahe yampaye amafaranga 500,000 yaguhaye amafaranga 500,000 rwose kugira ngo uzamushyingire uwo mukobwa mucyane urangije kugira ngo umumushyingire amafaranga urayariye birumvikana nanjye unyaka inkwano nanjye nguhereza andi nawe ndumva ari 800,000 nayo urayakoresheje
bo ariko ibyo ni ibintu bibaho sibyo ni ibintu bibaho cyo kibazo cyarabaye ariko kigomba kubonerwa umuti shirini ariko twakora tugafasha no mubyeyi sibyo kurumva nawe yabikoze atari uko yishimye ngwira nibibazo yahuye nabyo mu buzima sibyo twamufasha tukareba ukuntu icyo kibazo cyakemuka uwo kabosi akatuvira mu buzima burundu sheri uburumva ari n'iki kuko wamufasha ibibazo kabosi waraduteza n'ubizi ngaho mbwira nawe ikintu wumva wakora none se mubyeyi uwaguha ibihumbi 500 gusa ntabwo waba utugoye ntabwo wagenda ukayamuha agakora icyo kibazo burundu no kuwoka bose akatuvira mu buzima wabugiriye neza bose muramutse mubimpaye rwose ntabimusubiza ibyo bintu rwose ntabwo mwakongera kumubona mu buzima bwanyu okay nta kibazo turabikora murakoze cyane rwose rwose murakoze cyane rwose Manyu, ngwino ufaranga ndagushaka. Ejo kaba utaza hano wari ugiye. Ejo bundi. Ku buryo umushyitsi aza, tukaganira ibiganiro tuganira, akarinda ataha utaragaruka. Ntabwo nukajya ushaka kunshoreka, ntabwo ndi umwana w'igitamba mbuga Manyu. Naragiye, nyabuze njya ahandi. Ejo kaba utaje hano afitanye ikibazo nawe kijyanye n'amafaranga n'ubutekamutwe. Amafaranga wagiye gutekera umutwe kwa kabutu babwira ngo sebuko ararwaye ngo nibaguhe amafaranga wari ubitumwe nande wayajyanye ku buryo ujya guteka umutwe ku nshuti zacu ubizi neza ko ari inshuti zacu nyamabya ufite ikibazo igiki ufite ikibazo cy'amafaranga abantu bari barwaye ujye umenya kubeshya iwanyu iyo barwaye barabanza bakanyihamagarira ahubwo nshaka kumenya umuntu wari wagutumye nawe nuko ndeba hano mu maso Manyu ngo ninde ni nawe na ko mfite abantu bari kwiperereza kandi ko nunsanga urimo kumbeshya bizaba bibi wishaka kunshurika uncurukura basi mumbabarire ndayemera ikosa oya uzi umwanzuro wafashwe nuko amafaranga ari ku kwezi yose ari kuzahembwa yaraye kwa kabuto nararaye nyamugejejeho ngira ngo nishyure iryo deni ry'ayo mafaranga ndekera aho ngaho nicyo nakubwira kagisubira mu kazi kawe Ntibyumvikanye? Kuba yicaye aha ngaha cyangwa yicaye aha ngaha ntihakwa mureba neza pe Kariza Yere nanze kugufata kuko nabonaga wahageze Kariza Akureba neza amabuye atakwica bari kubaka utuntu ari mu gikari Uko bimeze Ariko ngufata utagwa Sasa rero urisanga Ibi ni byo byicaro nabuteguye
hari ikaze none kari natinze se ewan ngibi ngibi rwose kari uko meza umva yarari mu mavuta ari ahantu nago ndoja gusiba kwateranira ayi mavuta suko no pastel sugushije nago wabonaga nago ndoja gusiba guterana muri ara materaniro ya pastel wa nabonaga yigisha ibintu wajyane zanyigisho za pastel yinchu shirabona kayisa sizara ndibashyira mu amazi kareka izi ni za ndizinyarwanda amatenyarwanda yazi